ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesus wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kaze murabizi neza ko mbakunda cyane kandi bahoza ku mutima ari nayo mpamvu mukunze kubona ndahangaha kugira ngo tubashe kugira ibyo tuganiraho maginga ya ngaya ndagira ngo mbabwire saga yaturutse muri leta zunze ubumwe za Amerika ahantu bita muri Michigan muri Michigan habayo itsinda ry'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda basanzwe rubundi bifite itsinda ryabo bimeze nka koperative urumva abantu bose bashobora kuba bakwibumbira hamwe bitewe n'uko baturuka ahantu hamwe n'ibiki byose kugira ngo bajye babasha gufashanya iryo tsinda bakaryita CCM abangaba rero baje gutungurwa cyane n'abantu baje kubiyitirira bamaze kubiyitirira banabiyitirira mu buryo bubi bavuga ko ngo bagiye kujya kwigaragambya ngo bamagananya kuwa Perezida Paul Kagame aba bantu ariko ntibakomeje kugaragara biza kunyibutsa umunsi Rwanda Day yari giye kuba abitwa ba Jean Paul Turayishimiye ba Serge Ndayizeye ndetse n'abanyase Rusagara bari bashashanije bavuga ko rwose batari butume Rwanda Day iba ndumwe mu bantu bari bahibereye n'amaso yanjye izo nyana zimbwa sinigeze nzibona nimwe ngo nyibone nibura basenazenguruka aho ngaho yemwe kuri Rwanda Day aho twatuma turayikorera ibi wenda sinabivuze kugira ngo ngire ibyo wenda ndenzaho n'ibiki byose abantu bose bari bahari hari hari abantu bagera ku 12 nima mbesha baze banyomoza yemwe nta n'umuntu n'umwe wahungabanyije umutekano bya bindi wenda bavuga ngo hari umuntu waje uri suspect nta n'umwe so abantu bashobora kuba babona wenda nk'urwo rwandiko nibibatungure cyane nibibatungure izo ni inyandiko abitwa baturayishimiye nkuko nabivuze bashobora kugenda n'ubundi bakeditinga bagatera hariya bagakubita ku mbuga nkoranyambaga bakagira gute just kugira ngo bashyashyarize bagaragaze ko bafite imbaraga iyo kandi nkuko nkunze kubabwira umunsi ku wundi ni system aba bantu cyane cyane bakoranye na RNC y'ikiyebe kayumba nyamwasa bafite bakoreramo yo kugira ngo bibe buri muntu wese uvuga na u Rwanda urumva abenshi babaye abasirikare aribo nk'abo baturayishimiye abo ba Serge Ndayizeye so bafite agasisteme bibiramo bagaragaza ko noneho igihe kigeze kugira ngo bafate u Rwanda ariko ni ibintu byabaringa bamaze imyaka n'imyaniko ari byo bintu bibiramo abantu bamaze kuba nka Tshisekedi umuntu bita Tshisekedi amaze guhombya igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo akayabo k'amafaranga atagira ingano buruko byutse mu gitondo agahura n'umuntu wabaringa akamubwira ngo ngiyewe ndashaka gutera u Rwanda ndashaka amafaranga ya naya kugira ngo ingabo zanjye nziprepare ako kanya Tshisekedi aragenda agahita abwira abashinzwe ibigega by'amafaranga ati mushyira amafaranga zanjye none umuntu w'ige koko amafaranga karibwa amafaranga karibwa reba nk'ukuntu umuntu bita Neva reba nk'ukuntu umuntu bita Neva yaragiye yivatira cya Tshisekedi akijyana ku ruhande ati jyewe n'ingabo z'u Burundi urabizi jyewe ndi genero ye no kuvuga ngo M23 turayikubita tuyi mu minota mike cyane ese mwebwe muzandwe mwumva iby'imirwano irimo yabera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo muracyumva iby'ingabo z'abarundira ngo baziguye mateka zimwe bazigwa bazifata mpiri izindi ushu nka nyomberi muracyazumva mwewe turekera aho ngaho zo nibyo nabyo nimuramuka mubibonye hirya no hino babyasasa bagira gute nibari nibaringa nikiryabaretse
aba bantu bakorana n'ikibegamanya mwaza banze gukora so bafite abantu bibirima rima bahora babeshya buri munsi bakabarya udufaranga twabo bababeshya ko none igihe kigeze ngo batere u Rwanda ubwiye nayo ni system cyangwa se mbinu batangiye gupanga zo kugira ngo bibonere udufaranga ariko none mbineyemo none baragica mbineyemo urumva abantu bahise banyihamagara barambwa ati giye sikiza mipango rwose wo kabyarawe twebwe turabakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko bakunda u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange nago dushobora kujya gukora ibintu nkabiriya by'ubugorye dutabarize abo bantu nitubazi rwose twakomeje no guhamagara kuri telefone nago barimo baritaba n'abantu baba ringa n'ibirya bareze ndabivuze ku mugarakaro umuntu uzaribwa amafaranga bamubeshya ko ngo bagiye gukora igisirikare bamubeshya ko ngo bagiye kugura imbunda zizatera u Rwanda ayo ngaya azaba agiye mu kirya bareze azaba agiye mu kirya ariko ikintu ngura cyane ibaza umuntu akavuga ngo yamaze guhabwa uburenganzira bwo kujya kwigaragambya ngo akumira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kandi Rwanda Day yabaye ariho hantu yagakwiye kuza agakumira abantu bakanabibona ko yakumiriye ariko mwebwe ntago mujya mubona ko aba bantu baba batuzuye mu bwoko njyewe iyo nicaye nkatekereza ndavuga ni se koko nk'umuntu w'umugabo ufite imyaka igera kuri 40-50 kandi witwa ko yanize abikigoryi gute nza kuganiriza bamwe mu bantu bakuru ndababaza nese gute umuntu wize ahinduka ikigoryi abantu bakuru barambwira bati icyo ni ikibazo cyiza cyane umuntu wize ashobora guhinduka ikigoryi bitewe n'uko n'ubundi yari asanzwe aricyo fata nk'urugero witwa Charisi Kambanda mu mbabarire ntago ari wamwize Charisi ngenzi ko yitwa Kambanda Sharire cyangwa se Karori ariko ibyo bya Charisi ni ubyivugira niwe numva bivuga ngo yitwa Charisi nka Charisi umuntu w'umuprofeseri muzima w'igicucu cy'igihone kiri aho ngaho kirirwa kivuga ubusa kuko zamana nyagasani abenshi iyo ubegereye mwibereye nk'ahantu mwenyine ukamaze se koko utambeshye ubundi u Rwanda mu rwangira iki mu rurwanyiriza iki atoya yewe ntabwo nkura Kagame urebye none niba utamukunda nta n'ugutegetse kumukunda pe kuki wumva wahungabanya umutekano w'abanyarwanda muri rusange uhimba ibinyoma uteza akaduruvayo mu mvugo ndetse no gushaka kugumura abaturage kandi umuntu ukumva ngo yarize niba barize ibigoroba niba baragenze gute simbizi naho ubundi banyarwandakazi ibi byo muri Michigan ibyo ni scam urumva impamvu mubona wenda bashobora kuba bigaragambije muri ubwo buryo hari intera hamwe bita Nshimiyimana Tabaro Eric ariko yari yarahinduje amazina iza kwiyita Nshimiye Eric Tabaro iyi ntera hamwe nta n'icyumweru gishize ifatiwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ngo bagiye kwigaragambiriza ikintu kinshimisha cyane ni uko ari zinderema buriya ziba zigiye kongera gufatwa iyo ntera hamwe magingo aya ngaya iri mu maboko atari ayayo kandi yari imaze imyaka 30 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariho yitsembye narababwiye ni icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi cyo
n'igisibangana niyo wagira gute. Uku niko kuri mubimenyere. Mwabantu hari ikintu abantu batajya bamenya kandi bakinisha. Ruriya rwana ngewe niboneye hari si byo bwo konsanzwe ngendayo. Umutekano uri muteye ubwo. Umutekano uri muteye ubwo. Ibi mbabwira niko kuri. Abantu wenda bashobora kumva ngo ari